Iyo umuntu amaze gutinda mu bitaro, umuryango we utangira kusa nkaho wamutereranye. Kiriya gihe rero nawe asa nk'umuntu yihebye, akagira ibyo bita depression. Nubwo ngo bari ya psychologists iyo batamwitayeho, mu byukuri ashobora kugira ubundi burwayi butandukanye na bwa bundi bwamuzanye mu bitaro. Njangira ikibazo cy'umwuka mukeya, ari nayo mpamvu mpora kuri oxygene. Nicyo kibazo ngira kindemereye, ni icy'umwuka. Nicyo kinzana hanini. Ariko mbere bwo najyaga nza ngataha nkajya mu rugo ngakora wenda nk'uturimo tworoheje, ariko uko bucya bukira nkajya numva kirarushaho gufata intera. Ubwo rero ni ukuvuga ngo byageze aho ndaza noneho biba ngombwa yuko niberamo hano. Ubwo naciye mu byuma CHK, nuko ibisubizo ndabizana. Ubwo abadogiteri barabisuzuma bambwira yuko ngomba kubamo hano ubuzima bwanjye bwose, nakira napfa. Ubwo mbese ni uko bimeze, barabimbwiye kwiyakira birananira. Ariko nyuma yaho mbona ko nta bundi buzima, nsaba Imana zo kugira ngo impe imbaraga zo kubyakira kandi nanabyemere. Byageze aho nyine babimbwiye gutyo ndababazana, ariko ubundi nta kuntu umuntu yabona nk'akantu yacyura mu rugo kakajya kamufasha. Barambwira bati ntago wakabona, karahenze cyane, ntago wakabona. Nuko ngo nyine ndituriza. Akaba ari muri urwo rwego rero nari mvuze ngo twabasaba nkamwe mujya hanze mukaba mwatuvugira mukatwakira nk'inkunga, wenda tukaba twabona nk'akadufasha mu rugo ubuzima bugakomeza. Nahanutse ku nzu yo mu rugo ndimo kuyisakara, nitura hasi mpita mvunika umugongo. Ubwo kuvunika umugongo gutyo banjyanye CHK. Mama nk'ibyumweru bitatu baza kunjyana kunyohereza i Butare ku bitaro bya CHB ngo barebe ko bambaga mu mugongo. CHB ngezeyo naho marayo amezi atandatu, ariko ntabwo bigeze bambaga. Bambwiye ko bashobora kumbaga nanone bikaba bibi nkaba napfa, kuko bavugaga kuko ahantu navunitse ari mu ijosi muri corona vertebrale bahabaze ishobora kugira ibindi bibazo. Ubwo kubera nari narabaye paralize naryamaga ngaramye, nago bari baranyambitse ikintu mu ijosi nyine gituma narinyeganyeza kugira ngo ntarinyeganyeza bikaba bibi. Ubwo kubera guhora ndyamye muri opozisiyo nibwo naje guzana ibisebe, biterwa no kuryama nzana ibisebe mu mugongo, nzana ibisebe ku matako, ku maguru hose, nyine umubiri wanjye wose uhinduka ibisebe. Ubwo CHB baje gukomeza barabivura bagenda bapfuka, bimajije gusa n'ibigabanyutseho gakeya bahita banyohereza ku bitaro nyine by'iwacu mu karere kacu. Ubwo hano nahaje 2010 mu kwa mbere nibwo nahageze. Noneho mageze bakomeza kumpfuka ibisebe bimwe bigakira, nkongera nkaza n'ibindi. Ubwo nyuma nibwo baje gutekereza kuba banyohereza ku bitaro byo ku Centre de Sante ngo bariho njya kurwarira. Njyayo noneho kubera ko nabaga mfite sonde nayo intera ama infection mu ruhago, nkamererwa nabi cyane, nta kintu nabashaga kurya. Bageze aho ngaho ku Centre de Sante barongera bagarura aha ngaha, kuko Centre de Sante nayo imazeho nk'amezi nk'abiri, numva byari nko muri 2012 gutyo na gatatu. Umuryango nawo bo baba bararambiwe nyine n'abahari, kubera urumva iyo umaze icyo gihe cyose urwaye nta muntu uba ukikugeraho, wese baba baragutereranye. Ni ukuvuga ngo keretse wenda nk'abantu bandi wenda bagira neza baba bakorera umugisha, ariko by'umuryango byo
barakuretse nyine babona utapfa utakira bakakwihorera nyine bagaterera iyo ngiyo kane wenda ufasha ushobora gukenera ahanini ari nk'igihe dukenera wenda nk'imiti yo kugura nko hanze kuko hari igihe hano kuri bitaboneka kuri mituweli bikaba ngombwa ko ushobora nko kuyikenera kuyigura nko hanze ibindi rero nibiba bijyanye n'imibereho bijyanye kubera ibisebeho dushishikariza kugira ngo ibintu bifite intungamubiri kandi ntabwo byaboneka nk'umuntu ufite ibisebe n'ubundi baba batubwira ngo turye ibintu bifite intungamubiri izo mbuto imbuto ntabwo kubona amafaranga ziguze biba bihenze ayo mata bavuga ngo umuntu agomba kunywa amata akarya inyama akagira gute kugira ngo wende umubiri wongere wiyubake ibisebe bibashe gukira kandi ibyo byose ntabwo nabibonera ubushobozi ubwo no kubera kutabibona nabyo no bituma umuntu adakira nabyo biba birimo kubera umuntu nta mirire ifite intungamubiri aba yabonye igihe kirekire cyane ubundi bamaze imyaka itatu irarenga naje ndwaye bisanzwe none ndi ikibazo cy'uko kubyimba gutya ngomba mbyimba inda umubiri wose ngomba ndabyimbaga nabanje kwanga kuza kwa muganga ngo nzakira bimwe by'abantu batabizi nyine ariko ngiye kubona mbona ndarebye mbona biranze ubu nibwo nahise ntekereza ko wareka nyari kuri centre de sante akinyinya niho nagiye nari nzi ko mvura ngakira nabonaga ari ibintu bidakomeye kumbi narashize nyine narapfuye nyine ngezeyo mvuga ngeze abaganga baho mbona barikanze niba byarabaye gusimbiza ariko nari ndembye ariko cyane bikomeye niba ari icyumweru ntabwo mba napfuye bahise bashakira ambiranse vuba vuba yihuse kandi Kibagabaga mvuga mbere nageze Kibagabaga kwa muganga bageze abaganga baranabaye cyane vuba vuba bihuta nuko ninjiye mu bitaro bapimye umwuka basanga nta mwuka ngira abantu bashyizeho ikintu kimfasha umwuka nyine ibikumbo urumva mumetse neza kumbi nta mwuka nari mfite nabizi nuko nageze ahangaha ntabwo navuga ahangaha nyuma yaho ngiye no kunyarara kuri tuwarete ariko byagiye biza umufasha banyitaho banyitaho kugeza ubu ngubu bagiye baza bafite n'ubwo bari bakeya ariko bagiye baza mu bushobozi bari bafite ariko igihe cyarageze nko mu mezi nk'atanu ntabwo bari bakiza gutyo tandatu kubera gushaka ubuzima bwo hanze ntabwo nabarenganya bagerageje kugeraho hari igihe ubushobozi buba bukeya ukabona bagacikamo intege ariko bagombye kwiyakira ukumva ko ukigira imana cyane cyane ukigira imana bakurikiza gahunda abaganga baguha imiti bakuvuza ukayakira neza dore ko haba harimo indwara ziba zitandukanye ukabyakira ugatuza tu umuntu muganga iriya nyandikiye ngo kuzabona akamashini ko kuba kamfasha mu bintu by'umwuka kumva kunyongerera umwuka mbona nagakenera ariko ubushobozi ni bukeye ntabwo napfa kububona niyo mpamvu nyifashishije gutya ugomba ntegereje mvuge ni wenda urabona ko hari umurwayi wari umaze imyaka 38 ikidendezi Yesu ubwo yaraje aravuga ati kubera kwizera kwawe batubirira ubwawe ugende nanjye mba nzi ko ariko bizagenda ariko noneho mbonye uburyo bw'ubufasha bundi bwerekeranye no kubona akabona nabyo byamfasha cyane ariko nzi ko nzakira nagenda nkajya n'umutima utwange nkajya nkakajya kamfasha hari umukecuru bafite umwana w'umupadiri yarakamuguriye bakaguze ngo kahagaze ngo miliyoni 6 n'ibihumbi 500 niko batubwiye bari bagakuye mu bubiri nageze imvune y'umugongo ahantu naciye ku kiraro ngo mo hasi mvune ku mugongo amaguru aba pararize noneho kubera kuryama cyane umuntu acika ibisebe ubwo nibyo bari kuvura kuba imbogamizi njya ngira ahanini cyane niyo kugira ikibazo cy'ubwishyu bw'ibitaro igihinduka mu mivurire bakora hano uburwayi nagize narabwakiriye
kuko nta wundi nabiharira nyine narabyakire nabigize byanjye. Nuko imbagamizi njya ngira hanini cyane niyo kugira ikibazo cyo bwishyo bw'ibitaro. Ntabwo ndamenye umubare ariko ukwezi kuruzuye. Imideni ry'ukwezi nko mu kwezi ni nka 15. Nukuvuga ngo ab'Imana ikoresheje baraza bakamfasha pe. Akenshi dukunze kwakira abagwayi baba bakeneye icyo twakwita palliative care batandukanye. Abenshi hari abashobora kuzavuye mu bitaro bya CHK, hari abava mu bitaro bya Gisirikare Kanombe, hari n'abava Faisal, kubera ko mu by'ukuri baba bakeneye kuza ngo begere imiryango yabo. Ariko muri abo ngabo hari n'abo twakira natwe tugasanga biri ngombwa ko tumwohereza mu bitaro bya district aho imiryango ishobora kumwitaho. Cyane dukunze kwagira muri shiririji abantu baba barakoze impanuka cyangwa bagize ibyo twita stroke baba badashoboye kugira icyo bikorera ubwabo. Ariko hari n'igihe tugira abo muri internal medicine baba bakeneye kuguma cyane ku mwuka. Usanga abo bantu uko batinda mu bitaro niko imiryango yabo inanirwa kuza kubakurikirana, ndetse bikagiraho babihakana kubera ko bamaze kurambirwa gukomeza kuza kubareba mu bitaro niki. Ariko ugasanga noneho abakozi b'ibitaro nibo babaye umuryango wabo mu by'ukuri. Hari ukubafasha babavura, ariko ugasanga n'ibintu birebana na sosiyale. Dufite serivisi ya sosiyale hano, akaba ari bo babitaho kugira ngo babashe kubaha ibyo bakeneye bya buri munsi. Dufite navuga ko ari Imana twagize, dufite abantu badufasha kugaburira abantu bari mu bitaro. Ni ukuvuga ngo kubirebana n'ibyo kubagaburira biratworohera, ariko nk'imyenda dushakisha ukuntu muri serivisi sosiyale dushobora kubona ubushobozi kugira ngo tubafashe. Ndetse hari urugero twigeze kugira, umuntu yatinze mu bitaro amazemo hafi imyaka 10 biza kurangira abana be bamwihakanye. Tuza kugira ibyago yitaba Imana dutanga itangazo kubera ko twari twashakishije mu myirondoro tubashe kumenya ko ari umuryango afite. Baza kubimenya babibonye ko twatanze itangazo, baraza mu by'ukuri ariko baza bashaka kutwereka ko ari abaturanyi. Ariko kubera ko bari barigeze kumugwaza akigera mu bitaro, abakozi b'ibitaro bari babazi nibo babashije kubimbyira. Rero turabahamagara turabaganiriza. Icyo batinya cyane yari na cost y'ibitaro, amafaranga y'ibitaro bagomba kwishyura icyo gihe cyose. Tubabwira uko amafaranga angana, tubereka ko bashobora kwandika commitment letter bakatwereka uko bazagenda bayishyura buhoro buhoro. So ibyo ni bimwe mu bibazo tugenda duhura nabyo mu bantu batinze mu bitaro. Ariko tugahita dusaba noneho na service ya santé mentale kujya babitaho, nabo bakagenda bakabaganiriza kugira ngo bumve ko mu by'ukuri abantu babitayeho. Icyo nasaba imiryango ngire ngo ni ugufashanya mu by'ukuri. Mu muco nyarwanda urabizi abantu barafashanya. Hari usanga ari umwe mu by'ukuri nta muryango agira, ariko hari nabo tugaya baba bafite imiryango, imiryango ikabata kandi babizi neza. Ndetse rimwe na rimwe bakaza baje kurunguruka gusa barebe aracyahumeka, yashizemo umwuka. Urumva aho ngaho niho abantu bakagombye guhindura, bakumva ko niba umuntu yagize ibyago akahura n'uburwayi akajya mu bitaro bakagombye kumwitaho kurushaho noneho. Saho rero niho umuryango wakagombye kongera ukiyunga ukiyubaka kugira bumve ko umuntu abakeneye mu gihe yahuye n'uburwayi butandukanye.